yanditse ubutumwa agira ati muzatubariza ubuyobozi bwa RDB bibikurikira amategeko n'amabwiriza cyangwa se sitati bigenga abakozi b'amahoteli na restaurant by'umwihariko abakora akazi ko mu gikoni Kicukiro Nyarugunga ku Murindi ahaciye kaburimbo ijya Rusororo twakorewe igena gaciro igihe cyo kwishyurwa kigeze baza gusenya ngo ni mu gishanga ndi umuforomo nkorera mu karere ka Rutsiro nyabuneka ndakwinginze uzatubarize abakozi bakora kwa muganga dufite ibibazo bikurikira Jabo Life Center n'umujyanama ku myitwarire yirukana umuze mu mubiri ugacukubira n'indwara za hato na hato egera abahanga rero bahanga muri iyo mihanga yikwituruka kuri stress cyangwa imirire mibi ni Jabo Life Center baragukorera reflexology ariyo nkangura myakura detoxification ikuri imyanda mu maraso hydrotherapy igabanya ibinure no mubyubuka bijikana sohora imyanda mu mubiri aromatherapy hashya indwara zifata imyanya y'ubuhumekero ndetse na massage ivura ibibazo by'umugongo n'andi mavunane Ijabo Life Center bakorera I Kigali iruhande rwahoze gare ya Kacyiru ahorohewe buri wese kuhagera hagamijwe ariko korohereza abatuye intara y'amajyepfo n'iburengerazuba Ijabo Life Center yabafungurisha mu marembo ya gare ya Muhanga mu nyubako imwe na MTN ndetse na Sonarwa wanahamagara kuri 0 7 8 4 37 30 amagara mazima igisobanuro cy'iterambere rirambye Nshuti bakunze ba mama rw'Agasabo TV ndabasuhuje kandi ndabashimira ko mukomeje kubana natwe mu biganiro bitandukanye tugenda tubagezaho njyewe ndi Bonaventure Habimana muri uyu mwanya rero tugiye kubagezaho bimwe mu bitekerezo ibibazo n'ibyifuzo kwagejejweho n'abaturage mu ngeri zitandukanye muri iki gihe mu Rwanda hateraniye inama y'igihugu y'umushyikirano inama ibaye ku nshuro yayo ya 18 reka ubutumwa mwatwoherereje mbuhere kubwo umuturage utatwibwiye wavuze ngo mwiriwe neza ati turi abaturage bo mu karere ka Nyamasheke mu mirenge ya Ruharambuga Bushekeri Kagano Kanjongo Macuba n'ahandi twagira ngo mutubarize ikibazo cy'ingurane z'ibikorwa rusange bikorerwa mu mitungo y'abaturage ntibishyurwe bikaba bimaze imyaka ibiri badusiragiza kandi itegeko rivuga ko mbere yo kugira igikorwa gikorerwa mu bikorwa by'umuturage abanza kwishyurwa cyangwa se guhabwa ingurane icyakorewe mu mitungo yacu ni umuyoboro w'amatara yo ku muhanda uturuka mu murenge wa Ruharambuga ugakomeza mu murenge wa Bushekeri mu wakagano mu wakanjongo Macuba ukanakomeza n'ahandi abaturage bagizweho ingaruka n'ibyo bikorwa bari hejuru y'ijana Rwiyemeza mirimo ni ikigo cy'igihugu gishinzwe amashanyarazi rege mu byangijwe harimo icyayi amashyamba ibiti by'imbuto n'ibindi bitandukanye ni mudufashe rwose maze akarere rege na minefura barenganure umuturage undi muturage yanditse ubutumwa agira ati muzatubarize ubuyobozi bwa RDB bibikurikira amategeko n'amabwiriza cyangwa se sitati bigenga abakozi b'amahoteli na restaurant by'umwihariko abakora akazi ko mu gikoni icya kabiri abenshi dukora nta bwishingizi bwo kwivuza batwishyurira kandi biri mu masezerano twagiranye n'umukoresha urugero Babon Coffee ubusumbane mu mishahara ku bantu bakora akazi kamwe bari no ku rwego rumwe amarangamutima ikimenyane n'ikandamizwa icya kane condition de travail n'ibikoresho bitujuje ubuziranenge ku buryo byashyira abakozi ndetse n'abakiriya mu kaga nta mutekano mu kazi icya nyuma n'ukudahemberwa igihe ibitekerezo byanyu tubikomereje kuri uyu muturage watwandikiye agira ati ndatanga ibitekerezo byanjye mu ngeri ebyiri z'ubuzima hari ingeri y'uburezi mu burezi kuva bakuraho amafaranga y'ishuri hagasigara amafaranga y'ifunguro twebwe byatugizeho ingaruka iyo ufashe aya ababyeyi batanga ukongeraho yo leta itanga ukabigereranya n'ibyo dutekera abana n'ibindi bikenewe amazi amashanyarazi internete n'ibindi ntabwo bivamo rwose Mu buvuzi uyu watwandikiye ubutumwa yagize ati ababyeyi bafite abana bafite ubumuga bw'ingingo buzwi nka cerebral palsy bivuza bakoresheje mitwere baravuga ko batanyuzwe na serivisi zihabwa abana babo kuko iyo bakorewe session 40 mu mwaka wose bitaro bihagari ku buvuzi bagasabwa kwiyishyurira cyangwa bakajya kwivuriza ahandi icyo basaba nuko umubare wa session wakwiyongera ukava nibura kuri 40 ukagera nko ku 150 cyangwa se ngo umuntu akavurwa kugera akize undi yatwandikiye ubutumwa bugufi agira ati mwaramutse neza mama Scovia dukunda ndi umuforomo
nkorera mu karere ka Rutsiro nyabuneka ndakwinginze uzatubarize mu nama y'umushyikirano abakozi bakora kwa muganga dufite ibibazo bikurikira gukora amasaha y'ikirenga atangana n'ayabandi bakozi ba leta bakora promotion horizontale na bonus twemererwa n'itegeko tukaba tutabihabwa abakozi bake kwa muganga umushahara mucyo utajyanye n'ibiciro biri ku masoko ndetse ntujyanye n'amasaha y'ikirenga dukora nibyo bibazo nari mfite murakoze imana igihuha umugisha undi yatwandikiye ubutumwa bugufi aravuga ngo Kicukiro Nyarugunga ku murindi ahaciye kaburimbo ijya Rusororo twakorewe igena gaciro igihe cyo kwishyurwa kigeze baza gusenya ngo ni mu gishanga nyamara kandi abaturage bari barumvikanye n'akarere ka Kicukiro yewe n'umujyi wa Kigali ubizi nibo bakoze igena gaciro nukuri ni mudutabare mutugereze ikibazo ku nzego bireba murakoze undi yanditse ubutumwa bugufi ni nawe tugiye gusorezaho yavuze ngo leta yashyizeho school feeding ariko ntiyishyura ubu tubazwa kugabura ariko batishyura mutuvugire pe ubu tumerewe nabi murakoze reka nsoze nange rero mbabwira ngo murakoze cyane kubana natwe kuri Mama wa Gasabo TV kuko ubutumwa bwanyu bwaje ari bwinshi ubundi tuzakomeza kugenda tugarukaho mu makuru yacu ndetse n'ibiganiro byacu bitandukanye by'ubutaha njyewe ubagejejeho ubu butumwa ndi Bonaventure Habimana mbabwire ko mwakomeza mukotwoherereza ubutumwa n'ubundi nkuko musanzwe mubikora hagataho mukomeze kunogerwa n'izindi gahunda zacu bye inyengo nziza n'iryoshye imisango ikagusha neza bagusanga basanganize rero Nobilis guta jean nagasembuye kuba ku busabane mu bagasangiye bazimanire sindyoshya buzima sentinero icyanga kidahusha icyaka Nobilis guta jean na sentinero zengwa n'abahanga bo muri sky drop industries ahiwacu mu Bugesera mu Karumuna tunywe mu rugero ariko ikindi nizinywebwa n'abagore batwite kimwe n'abana bari munsi y'imyaka 18 duhamagare kuri 0788 31 883 cyangwa 0789 71 46 46. Samsung 250 yabashyiriho promotion na tombora ishyushye kuri uburagura ugahita uhabwa impano zitandukanye ukabona umunyawahirwe wo kwinjira muri tombora aho uzatsindira imashini ikora ji blender lunch muri Marriott Hotel speaker ndetse na televiziyo amagare ya siporo ndetse na moto nshya ni muri Samsung 250 aho musanga telefone nziza za original zigifunze mu makarito yazo avuye ku ruganda kandi ubwoko bwose hari iPhone amoko yose atandukanye smart TV amoko yose ya Android frigo zifite garanti kitanu gaskuka ziva muri Turukiya imashini zimesa laptop desktop ndetse na imprimante dufite security cameras zikufasha gukurikirana umutekano w'ibyawe aho wibereye hose accessories za telefone kandi byose bya original twabazaniye screen protector zikorana wanga zitica amaso kandi z'ubwoko bwose kurikirana batsinze kuri BTN TV buri ku cyumweru isasaba ni minota 40 kugera saa 8 cyangwa ku mbuga nkoranyambaga za Samsung 250 Instagram na Twitter muradusanga mu Mujyi Kigali City Tower haruguru ya Tedemir arebana na gastasiyo katagikora mu muryango 18 no ku Gisiment Mwikaz House iruhande rwa Mango 4G izi telefone zose kandi wanazisanga no muri gahunda ya make make hamwe na Samsung 250 duhamagare no kuri 0788 31 68 91.